Reka tuvuge ko wenda ugiye kwa muganga kwa kakazi ko gukora muri serivisi ya Neo no kwita nyine ku bana batoya cyangwa se abana bakivuka. Bariza kukubwira bati kubera yuko hano kwa muganga ari kwita ku twana dutoya kugira ngo tuguhereze akazi nuko tubanza tukagukubaza ikibazo kijyanye no kwita nyine ku bana batoya. Bakagenda bakakuzanira ifoto imeze neza neza nk'iyo ngiyo uri murabona muri screen yawe iriho abana batatu aribo A B ndetse na C. Baranza bakakubaza bati ese iyo foto urimo urabona ninde mwana utari wa nyawe cyangwa se fake baby. Ndakubwiza ukuri ko mu bantu 20 bahabwa iki kizamini umuntu umwe nyine niwe wabasha gutanga igisubizo cya nyacyo, abandi 19 bose basubiza igisubizo kitari cyo. Gusa kugira ngo utsinde ikibazo nk'iki ngiki bigusaba kureba neza ifoto witonze, warangiza ukagenda wita kuri buri foto ya buri mwana ukagenda uyanariza kuko niyo yagufasha gutanga igisubizo cya nyacyo. Ngaho rero wowe uyameneya cyangwa se wabashe kubabona igisubizo cya nyacyo dusubize muri comment wifashishije inyuguti. Ni ukuvuga ko nyine inyuguti uraza kwandika niho uraza kubabona igisubizo cya nyacyo. Bikore mu masegonda 10. Let's go. Igisubizo cya nyacyo ni iyo foto iri kuri si niwe utari umwana wa nyawe kubera ko ubibona ko ijosi rimeze nk'aho rimuteyeho.